Sweet wanjye nawe mazigenda mukumbe. Alo sweetie, ndagukunda cyane. Amakuru y'iminsi I hate you. Cyane narakubuze. Ay ay ay, nari maze iminsi nahamagara my babe, reka nze muhamagare mutere je t'aime. Ndabona sweetie aba yanereranye. Hello hello. Hello. Sha ngo ibintu bisigaye byaratuye kamba kabisa. Kubona kweli. Yo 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 man. Meze tese kijyanye. Ewa none. Magana cyenda cyangwa cyane nanjye ubu ndamba n'uyu ngubu ndeba gutya. Igira hino zime neza, igira hino zime neza. Igira zime neza. Ubu numiwe, ubu ndeba ubu ngubu, numiwe n'iminwa Tubwire y'abanyarwanda. Abanyarwanda ibiba bitugenza ye. Tubwire Abanyarwanda ibiba bitugenza. Ariko se ubundi wari utuze, ku manywa unsanga aha ngaha. Aho ni amahoro, uzanwe n'amahoro. Nari ngize ngo uri kunya mu myaka. Wasanga urimo uranywa mu mezi. Yabaye. Ibyo gusa ni ibiki? Ubundi se kumbwira ngo ndi kunywa mu myaka, iwawe utari n'urimo uranywa mu mezi. Yahanganira nunye mu mezi, reka ibyo ngibyo tubyihorere. Twiganirire ibindi, ndumva uri kugurusa inkoko. Nta ngago myiborosa urukwavu. Maye. Ubwo rero uri gushingirira ishu. Ngago myishingiye amateke. Reka ibyo tubyihorere, twiganirire ibindi. Yewe we. Uzanye amakuru? Amakuru, story ya danje. Asa n'ako gastori. Abanyeshuri mwiga, sha tugiye kubishyira ahagaragara. Ibyawe bigomba kujya hanze. Dore abakobwa bishyira hejuru bigiye kujya ahagaragara. Ahagaragara. Yamaye. Wowe tayari, ngaho. Ibya boss. Boss nabwo bigiye kujya ahagaragara. N'ibyo ababosi baba bagomba kujya ahagaragara. Byose bigiye kujya ahagaragara. Reka Tayari. reka duhere ku banyeshuri. Umunyeshuri agaturuka mu rugo. Ako kantu. Yikubise Yikubise cyangwa kwa kundi urumva ameze neza, agakweto fresh, urumva? Noneho agakaruvati yakubisemo ka koste, ariko ugasanga noneho afite agakweto kameze neza, urumva? Wasanga wareba yambaye amasogisi. Urumva? Utavuzemo n'ikiganiro. Ikiganiro yambaye ku buryo bimeze nko kurenza. Afite agasogisi kahagaze kaboze. Urumva? Biba byaragaze byaracitse. Bifite agahuyu gateye ubwoba. Agahuyu. Ibyo bintu nabyo tugomba kubyigaho rwose. Do ku banyeshuri aragenda akikiza, agakenyera, akambara neza, akitera make up, agasatsi kakanyereza, uri kumva? Noneho yamanuka hasi mu ikariso nyine, ikariso kubera ko yakwegutse yabaye ndende, ugasanga akayigira. Yayigometse aha ngaha. Yayigize ngufi. Noneho Reka ngutere agastori wa kintu. Urumva kera twebwe tukiga ku ishuri. Urumva? Ntabwo bitera nanjye dore Kera tukiga ku ishuri wasangaga abanyeshuri barimo baratureba amakariso, ugasanga abakobwa bambaye amakariso. Ari babiri, umwe. Ugasanga abandi mu ishuri bose mu banyeshuri nka 30, kandi nka 50 harimo nk'abanyeshuri nka batatu b'abakobwa bambaye amakariso. Ariko kuri icyo gihe wasangaga umusore w'umwana w'umunyeshuri wigondeye ikariso yabaga ariho. Yabaga ari umwe. Noneho ugasanga badushyize hanze twese batondesheje umurongo. Iyo story nanjye ndayizi. Nyine Abanyarwanda babwire. Nabo bari kutureba, bari kutwumva. Niwe ndi kuyibwira. Nawe niba warigeze kuba warize bakagushyira kuri asebo ngo ntabwo gisambaye cyangwa ikariso. Nawe ujya kuri comment. Jya muri comment utwandike. Tubwire. Noneho ugasanga badushyize ku murongo. Noneho njye bakora niko nta kariso nambaye, undi umuhungu nta kariso nambaye. Noneho cyangwa mu rugo bajyaga batugura amakariso, ugasanga turimo turabipfana mushiki wanjye. Yego, ya kariso nyine. Ya yindi. Za zindi zirimo Nawe utudomo, tugenda twanaga na mushiki wanjye. Hari uturabo. Nubyibuka ugenda twanaga na mushiki wanjye. Twose ndazizi, nagira barayimaye ndayanga, banshyira Ya yindi. kuri zirenga 100 nanze kuyambara. Nyine.